Uri mu biki? Ndi gufata agafoto ku modoka naguze ejo. Kwa modoka waguze nande? Ahubwo mfatira amafoto, mfatira amafoto. Ngiye ngufatira ifoto. Eh. Ahubwo mvirane ku motoka yange. Ubonye uburenganzira bwo gufata zana nange ningi nayo. Yes, bitebye ku modoka yanjye. Ahubwo zana. Ariko oya, ngwiki? Zana n'aya mafoto. Oya, oya, sijya soma. Rekura we, utazamenyera we. Umva. Oya, ntimugwanire ngaha muri parikingi ni Madam. hari hatekanye kubera iki muri Umva madam, sinzi niba wabibonaga. Iyi modoka niyo naguze ejo kuri interineti n'abakomisiyoneri. None uyu nguyu n'umuhungu wamumbwiriye. Yo. Iyi modoka uri kuvuga ngo ni iyawe gute? Ahubwo reka ngufashe kugira ngo tubone motoka yawe hano muri pariki, reka ngufashe tubone motoka yawe. Madam, Umusore, iconzi coco turakorana imyaka myinshi, ni umushoferi nka jewe. Wewe ko kuvuga ngo imodoka ni iyawe, icyangombwa ni Telefone yako ni yeri mu gusona, madam. Ariko si wari karampamagara. Ariko madam, zana turiyo iyo nimero iri kuguhamagara ndebe kuko twayiguze n'umugore n'ijwi. Telefone bana. Oya, telefone yanjye. Ni wowe twaguze imodoka, uzi ko ari wowe koko? Madam, ni wowe iyi modoka niwe Madam, twayiguze, umva. Madam, wowe muntu tukoranye. Ni wowe ngurishije ino modoka rwose, dore niyi. Tukoranye imyaka myinshi cyane, niwowe uri kucuruza imodoka. Niyi rwose, ni iyi nawe. Abashoferi benshi hano barabivuga hano ngo hano hari abantu bakora akazi kabi cyane ku mupaka, urumva? Kandi sinari ko nange byambaho, madam. Umva, umugore ntabwo agukunda, ahubwo ni umugambanyi. Ndamuguma nyine arakubeshya. Oya, oya madam, ibi ngibi ntabwo bishobora kumvikana. Oya, zana ariko madam. Mufate, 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 mufate. Mba nkubwire, urumva? Ndekura abana. Oya, ukeka ko, umva, ukeka ko wagenda atanyishyura amafaranga nyiri imodoka nkayihomba? Ehe.